Muzehe hano muri jardin. Yego. Komera sha, ntugasitare cyakongo. Uyu mwana rero nasanze ari imfura, ashobora kuba asa na se nubwo tutarahura. Ashemuye byose. Bigenze bite? Akararwa rubanza ndarugarikada. Ni umunyamategeko. Ageze atya 5 by'idolari. Arabiduhaye? Uraduhaye ayo mafaranga yose? Ayo ntabwo ariyo menshi. Reka nongere mbanze nze Ayo ntabwo ariyo mushimire menshi. pe, ni ukuri kw'Imana. Imana iguhe umugisha kandi isubize aho Ayo ntabwo wafunze. ariyo menshi. Yo. Ariko basi nanjye mumfashe. Uyu niwe mukwe twari dutegereje, niwe mukwe twari dutegereje pe. Maburo. Ntabwo Reka nkubwire. uzabivuga. Mu buzima bwanjye maze kubyara uriya mwana w'umukobwa, ntabuze ngo Mana uzambabarire Ese ushobora umpeze kudasoma? umugabo umukwiriye. Iyanjye igiye. None ni ukuri, umugabo Imana nasabye kugira ngo umwana wanjye azashyingirwe ni wowe pe, kandi urakoze. Imana isubize igukubira inshuro 10, 10, 10, 10, inshuro Iyi arabikemuye byose. Ese tumumuhe ejo? Njyewe naravuga ngo Oya, nawe ntabwo twahita tumumuheje, ahubwo Njyewe bibaye tugiye ngombwa. kugenda twicarane n'umwana nyine, tuganire byinshi, hanyuma ibintu byose tubitegure neza. Wabyumvise ko nawe gahunda Oya, wowe uzasubira iyo ngiyo ujyanye n'umugore wawe, ahubwo tangira ushake n'ibyangombwa byo kumutwara. Sinumva ko babashakira ibyangombwa. Gusa nizere Njyewe ko mu isaha imwe. None se reka mvuge ijambo ryanjye. Nizere ko ibyo 5 by'idolari umpaye atari inkwano. Mama wambereye inshuti ya mbere, warangikiye nkiri muto. Amarira yawe yambereye amasengesho, urukundo rwawe rwarampamagaye mu buzima. Mana, ndagushimira kubera imbaraga wampaye, urukundo rwawe ni isoko y'ibyishimo, urumuri rutazima mu rugendo rwanjye. Wambaye inama mu gihe cyose, wanyigishije kutareka kwizera. Nubwo isi yangora, wambwiye ngo mwana wanjye, Imana iri kumwe nawe. Mama, ndagushimira kubera imbaraga wampaye, urukundo rwawe ni isoko y'ibyishimo, urumuri rutazima mu rugendo rwanjye. Amagambo ntiyabona uko adusobanura, umutima wawe ni ikirenga. Mama, isengesho ryawe rirandinda kandi ntacyo nagushurira. Mama, ndagushimira kubera imbaraga wampaye, urukundo rwawe ni isoko y'ibyishimo, urumuri rutazima mu rugendo rwanjye. Mama wanjye, nzahora ngukunda kuko wambereye impano y'agaciro kenshi. Mama wanjye, inama mu gihe cyose, wanyigishije kutareka kwizera. Nubwo isi yangora, wambwiye ngo mwana wanjye, Imana iri kumwe nawe. Mama wanjye, nzahora ngukunda kuko wambereye impano y'agaciro kenshi. Mama wanjye, nzahora ngukunda kuko wambereye impano y'agaciro kenshi. Dusobanukirwa neza ino filime inzira. Gusa kuko ndabizi yuko ari benshi mpamvu mfite amatsiko menshi kandi ari benshi mukomeza kugenda muyibaza ibibazo byinshi. Gusa ndagira ngo mbwire ko noneho ahangaha ngiye kuba nakubwira byose, kandi ngiye kuba nabishyira hanze ibya Rugema byose, ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiyeho byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko navuga yuko ari benshi musiganye amatsiko, kandi ari benshi musigaye mwibaza ukuntu noneho bigiye kuba byagenda. Navuga yuko ari benshi musigaye mwibaza muvuga ati: "Se noneho Nyirantambara agiye kuba yakora iki? Nyirantambara noneho agiye kuba yakora iki Anita, kugira ngo uyu muhungu abashe kuba yatwara Anita? Ese bizagenda bite?" Noneho ko twamaze kubona yuko ahangaha uno muhungu ngo ni Are yavuze ati: "Ngomba kuba nakora uko nshoboye kose, igishoboka n'ikidashoboka, ndetse n'amaraso nkayamena kugira ngo mbashe kuba natsindira Anita." Ese noneho Nyirantambara nimamubwira yuko bagomba kuba bakwica Emile kugira ngo Anita mwange, azabikora? Ese Emile azabigenza gute? Emile azahungiye ko twamaze kubona ko ahangaha ubita yamajije kuba yasaba Emile ati: "Tugomba kuba twakora amasengesho kugira ngo tubashe kuba twasengera urukundo rwacu, Imana ikomeze kuba yarushyigikira." Ese bizagenda bite? Ahangaha se uri kubona ari n'uzatsindira Anita? Ese Are na Emile ntituzatsindira Anita? Nawe ushobora kujya muri comment ukatubwira uwo ubona uzatsindira Anita, dore ko twamaze kubona yuko ahangaha uno muhungu ngo ni Are yemeje kuba yakoresha amafaranga ashoboka, yemeje kuba yatanga amafaranga ashoboka yose, ariko agatsindira Anita, ndetse agakora n'icyo byamusaba cyose agakikora, no kumena amaraso akabikora kugira ngo abashe kuba yatsinda Anita. Urumva ko ahangaha navuga yuko bita Emile ari mu byago bikomeye cyane. Navuga yuko Emile ari mu byago bikomeye cyane, kuko navuga yuko ahangaha uwo bita Rugema ashobora kuba yakohereza abicanyi ngo bajye kumwica, dore ko batari banamenya umuhungu ukundana na Anita. Ese bizagenda bite umunsi Anita yagiye kwerekana Emile, umunsi Anita yajyanye Emile kwa Nyirantambara? Bizagenda bite, kuko ko twabonye ko ahangaha uwo bita Emile yahemukiye Nyirantambara cyane? Ngira ngo ubonye ukuntu ahangaha navuga yuko Nyirantambara ndetse na Emile bazirana cyane. Navuga ko Nyirantambara na Emile ndetse na Kamarade bazirana no kwa Nyirantambara cyane, yuko bafitanye beef ikomeye cyane cyane, yuko navuga yuko ahangaha navuga yuko Nyirantambara kuba ari ikimuga, kuba agenda acumbagira, kuba ameze kuriya, kuba atagenda neza, kuba yaragiye mu bitaro akamara igihe, ari Emile wabiteye, kuko mwabonye ikintu uwo bita Emile yakubise Nyirantambara. Ese bizagenda bite umunsi ahangaha uwo bita Anita yamenye ukuri kose, umunsi Anita yamenye yuko ahangaha uwo muntu w'umuhungu akunda ngo ni Emile ashaka kuba yafungisha umuryango wese, kandi ashaka kuba yashyira hasi umuryango w'iwabo wose? Bizagenda bite? Ese Anita azakomeza akunde Emile, cyangwa Anita azajya kuno muhungu ngo ni Are? Dore ko ahangaha twamaze kubona ko Are nawe akunda Anita cyane, kandi yemeje kuba yakora uko ashoboye kose kugira ngo Anita abashe kuba yatsindira umutima we. Noneho bigiye kuba byagenda bite? Noneho kangaha ibintu bigiye kuba byahindura so noneho kangaha umuntu ugiye kubaka muri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko mwashoboye kubona ko noneho ibintu bitoroshye. Mwashoboye kubona ko ahangaha uwo bita Rugemwa nawe yanyweye, uwo bita Rugemwa yasinze bikomeye cyane, uwo bita Rugemwa asinze agatangira gutanga n'ibyo adafite, agatangira kuvuga yuko atanze Anita, ndetse binashoboka yaza kumutwara mu gitondo. Urumva ko noneho ino filime yacu aho igeze navuga ko ari ahantu heza cyane, navuga ko ari ahantu hakomeje kugenda hatera amatsiko abantu benshi, navuga ko ariho benshi mwiteze muvuga ati: "Se noneho muri aka gace kagiye kuba kakurikiraho bigiye?" Gusa nagiye kubwiye ko noneho nawe nimba nawe ushobora kugira ngo umenye ibigiye kuba byakurikiyeho byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Twikomeje, amashije kubona ko ahangaha bita Mama Cyusa yakomeje kugenda atungura Isimbi cyane. Ngira ngo ubonye ko ahangaha Mama Cyusa yatunguye Isimbi, akamuha akagift, yamuhaye sheke iriho amafaranga menshi cyane. Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Isimbi yishimye cyane cyane, kandi ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Isimbi yashimiye Mama Cyusa cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Ese iyi sheke Mama Cyusa ahaye Isimbi yaba ariyo kugira ngo akomeze kugenda amurekera, yaba ari kugira ngo gikomeze kugenda amwereka yuko amwiteho cyane, kugira ngo abashe kuba yazamukuraho umwana? Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Isimbi yanze kuba yatanga uwo mwana. Ngira ngo ubonye ko ahangaha Mama Cyusa yabwiye Isimbi ati: "Ugomba kuba wadusigira umwana wawe kugira ngo tubashe kuba twamujyana muri Amerika, ahantu tuzamurinda kandi akabaho neza." Ese noneho bizagira bite, ko twabonye ko ahangaha bita ko twabonye ko ahangaha Isimbi yabyanze, ko twabonye ko ahangaha Isimbi yabwiye Mama Cyusa ko bidashoboka? Bigiye kuba byagenda bite? Ese ino sheke amuhaye yaba ari kugira ngo amwereke yuko amwiteho, yaba ari kugira ngo amureshye, yaba ari kugira ngo amubeshye? Byinshi ufitiye amatsiko kandi byinshi ukomeje kugenda wibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, byose ugiye kuba wisobanukirwa kandi ugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byajya, dore ko twamaze kubona ko ahangaha bita twamaze kubona yuko ahangaha bita Emile nawe yamajije kuba yakwiyemeza kuba yakora amasengesho yo gusengera urukundo rwabo, kugira ngo urukundo rwabo rukomeze kuba rwagenda neza kandi bakomeze kuba bagira igikundiro ku babyeyi babo. Ese noneho bizagera bite? Noneho kangaha twamaze kubona yuko ibintu bitoroshye, kandi twamaze kubona yuko, dore ko twamaze no kubona yuko ahangaha bita Rugemwa nawe yiyemeje kuba yakora uko ashoboye kose, yemeje kuba yakora ibishoboka n'ibidashoboka kugira ngo abashe kuba yatuma Anita akunda Are. Ese bizagera bite? Uno muhungu ngo ni Are azatsindira Anita? Byinshi ufitiye amatsiko kandi byinshi uri kwibaza kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, byose ugiye kubona ko ugiye kuba wasobanukirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Dukuru navuga yuko ahangaha uwo bita Rugemwa ibyo ari kwikora byose, uwo bita Rugemwa ibyo ari kwikina byose, n'ubundi ibyo bigiye kuba byarangira, kandi Rugemwa mugiye kuba mwabona ko Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza, kandi mugiye kuba mwabona ko Rugemwa nawe agiye kuba yahanirwa ibyaha byose yakoze. Babwira ati nanga nshojeje njye mwabonye kuri mikoro, ushatse wanyita Tiki Bless. Ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima. Ciao ciao.